Uracyakumva في imana wewe. Uracyakumva في imana sha. Kuko kurikije amateka y'uyu mubyeyi nta nubwo yakagombye kuba yabyeye umwana muzima. Kandi ngo amubyare neza abyare nkuko ababyeyi bijyara. Yakagombye kuba yarasigaye kwiseta cyangwa se akaba arahwanye n'umwana. Ariko imana yacu kuko hari icyo yapfa. Haleluya. Umwana muzima. Kandi yacu dushimwe. Haleluya. وشيء
Sinzi niba ngiye buze kuza kubisaba twagize umugisha
abanyamakuru mu gihe wa Kigali badusuye rwose uko byasa kwasa umukobwa wa rero dore ngiye ibintu bitari oranje se nibibasha atabari ryo mpata rwose ko numva ryo biza kuza kungana neza tari kumutware mumenyera ku kantu ubona kadasa nakanje ariko mwanya tubivanga biraza ko yuhaye rero reka tubinyinga rero nyimo dufashe rero nubundi kwako ni nyine twabikoze cyaje buramwe bikoroshye gahane muzamura kore neza bya gisirimu bose n'abantu mbese no ngugutse cyaje bwo nka mugifite isoni sinzi ukuntu bigenze nahirutse cyaje muri byawe byashize n'ubundi tugatoye n'amaze gutoye muri byawe byashize hari ukuntu umutware akubwira ati umukunzi wawe ifungura byo muri gari ndaza kuza kundugura hanyuma njyewe mbanze nongere nsubire muri amasomo natanze cyane I'm going to go to the house. Mbese ujye kumwitaho reka turi kubye kubigenza mubwira ati cyabuye gufi mata cyabuye gufi bose mwaki icara rwose sete icara no kuri kw'Imana ni Yesu bivuze yavuze ngo ntabwo ngabwo wahari uyu munsi ni wogezwe kuba gufate neza bakwiteho neza neza rwose nk'umbyo wabyaye wa none akiri kare nuko mubwira ati rwose umva ati cyaka cyaki kumwe natwe ati ariko n'ubundi rero kubera ko uguha guhata ihangana n'umunyu guhata kujya ngo ndebe ko nibura hari ikintu cya ari ikintu cya kuyitunga gutyo ni muhamba kirwose cyita rambi ati rebu rwansembuye arambi ati rebu rwansemba ati rwose nani nkuri kirere ate koko byanga bikunda burya gira so yitugunye este nakubwira iki niko zuri ngaho aho rwose shatsa mufata muri bavu ko mugatindo nani ani wona vuye ahanga wona vuye none tanye kwicunga mba umugore muri iki gihe ntabwo nari mbyiteze none rero unyemerere ngo wakire mbanze hanyuma ngo dutsirikire icyaka ndabizi ko nizo bimaze iminsi irimo ryaho aratere kwihanga ngo uhate kuko ni icyo waza ni cyo kumana ayo mashini ni bake rwose ayo mashini ni ukuri uko uko kuko ntumva ko mu mwana we bara nama nanga ni mahugu bishanye imana tuvuge ngo amen amen murakaje mu gihe nuko rero hanyuma rero ntabwo buriya umukino ntabwo urangira besite rimwe ariko mana yanjye ntabwo atari kuri umugabo ntabwo tujya dushaka ihangane nyine nicyo cyanzanye nanjye nuko rero noneho buriya rero kubera ko ari aho tujya mu gikoni guteka nubwo umugabo yahashye ariko ubu ujye kumva turebe kubera ko ari umaze iminsi wawe nubwo urangiza aha ejo ariko ntacyo uyu munsi ni njyewe ugomba gutangira guhereza amafunguro meza nateguye ese umutwara akunda iki reka turebe rero iturufu ujye kumutera kugira ngo ajye abona uburyo wakwitaho ariko nabo nanjye nkufashe kureba njyewe sinkibasha kureba ariko nimuze kureba n'abanyamakuru barahari nuko urambwira ati mutwara icyara rwose dore ubundi bananiwe maze iminsi rwose unyitaho ugenda we ugenda ushakisha uburyo natera imbere ariko uyu munsi nawe ndashaka kongera kukwereka neza ko iyo uciye kuri busheri utajya upfa kutambuka kenyenshi nuko uri kwimana aho ngaho biragaragara ko utajya ahanyura atinjiyemo reka mubwire n'umuha rimwe azazana ikiro kimwe noneho kugira ngo byongere sinzi ijuru ugiye kumuha rero I'm going to go to the house.
Yes, I shall. Amen. Uga ngo amen. Amen. Nusanga gutejo munyu mwishi. Uyitugabanye. Naho tubwize kuri. Nawe mukuzo biki? Wowe rero yakweretse ko kuri gushyira kwace bitemewe. Utinjiyemo. Noneho rero sinzi ukuntu wagiye kubigenza. Nimba muzajya munyura mwese ariko aramubwira ati nibutse ko kugisenga. Kugisenye nawe ukunda kujya kurangura ibitenge ariko mana uramenye ntuzajya uva utazanye nibiro nibirasangira oya niya magambo arimo mvuga ati madatu umva ko iki kiryoshye cyo kiraje cyo kugisenye eh nuko este nuko ati este nuko mvuga ati ati kintu cyo cyose eh ihangane rwose nuko kwa imana ni mu Manchester aje kuri kwa ni mu Manchester rwose No, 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 ahaguruka ahaguruka no, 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 hariya bakomeze gutyo ku murongo hanyuma begere abashinzwe ife babafashe babaze nyuma yuko rero birangiye urabizi ko umugisha nkuko twabisomye mu ijambo ry'Imana hano ibiri tubwira ko umugisha Imana itanga Imana igitangamo no kubyaha ntabwo twashatse kucukunda biriya cyane ngo dusomere ijambo ry'Imana rivuga uburyo Imana igituma umugore ashobora gutwita hanyuma yarangiza ikanatuma abyara turashimira Imana rero ko ari Imana igitegura neza byose umudamu agatwara inda akayitwara amezi 9 hanyuma igihe cy'Imana cyagera Imana ikatanga umwana kandi muzima n'umubyeyi tukamubona ari muzima. Ese murumva kucyo cyonye tutakwiye kugishimira Imana ababyeyi? Cyane. Tuyishimire Imana tuyishimire neza kandi yasohoje umugambi wayo mwiza ku buzima bwacu by'umwihariko kuri François na Madame. Biradushimisha cyane kandi nta n'umuntu w'intungu bitanezeza kubona abana bashinze urugo hanyuma Imana ikabagira neza ikabona umugisha wo kubyara. Rero bamaze kubyara hafi ya twese nyamwe makuru twarayamenye ko bagiye kwa muganga kandi Imana ibikora neza babyara nk'abayiburayo Imana idereza umwana mwiza w'umuhungu babona rero batakwiye kwicara gutyo gusa ngo baheruka n'abantu b'Imana umunsi w'ubukwe gusa bwo kwashyingira ariko ntibanabona inyungu y'ikimana ikoze ngo abyihererane bashima rero kubigaragaza nanone nubwo batatumye abantu benshi cyane ariko ntangumaje ntabwo muri bakeya mwongeye mwiha amashyi mwiza rya Yesu muri bose bose muri abo muhagije kandi Imana ibamugisha rero baduhamagaye badutumira
batumenyesha ko uyu munsi kuri tariki ya none bifuza kongera kufatanya natwe kugira ngo dusangire hamwe ibi byo kurya mubona bateguye ndetse n'ibyo kumunywa mubona bateguye kugira ngo tuze kugubwa neza ariko intego nyirizina ari yo gusohora umwana mujyane magambo no kugira ngo umubyeyi none ye gukomeza kuguma ku kiriri ahubwo abahawe kugira uburenganzira bwo kuba yabasha kuba yajya hanze akaba yajya muziko kujya guteka akaba yakoza ibyombo mbese agakora imirimo ye ariko adaheza ku kiriri rero nibwo buryo twabikoze mu buryo murabizi rero mu buco uko bigenda habanza abana twabicaje hano abanyamakuru bari bataraza ariko tugerageza no gufata n'amafoto hanyuma abana badufungura umuhango mwiza wo kubanza kwita umwana izina ntabwo rero bamwise rimwe umwana wamwise amazina menshi yo mu buryo butandukanye ariko ariyo yose ntabwo wayita umuntu ngo bizamuhire hari nayo abantu bagenda begerwa ariko hari amazina tujya tubasha kwemera kuri se w'umwana na mama w'umwana bo ubwabo bashingiye ku kintu Imana yakoze nk'igitangaza bagakuramo amazina y'umugisha bashobora kwita umwana ni muri ubwo buryo rero mwasanze igikorwa cya mbere gisa n'ikirangiye kwinjira mu gikorwa cyiza cyo kwiyakira cyo rero nacyo nyine umuntu turagisoje kandi tugisoje neza n'icyo kunywa wundi uwo kitarageraho abe yihanganye ntabwo twamurebye uko bitari ntabwo twamuzigamye nta kibazo ariko turagira ngo twinjire mu kindi gika cyiza nanone cy'abantu bakuru nk'uko mubizi iyo umuhango w'abantu warangiye twinjira mu gika cy'abantu bakuru hanyuma tugatanga umwanya iyo dutanze umwanya nk'uko naze mbivuga rero mu kanya birashoboka ko hamwe n'ukuntu ubanye n'uyu muryango harimo no gushima Imana ko Imana igize neza mu by'ukuri buriya iyo ugize amahirwe ukabona umuntu wawe Imana imuhaye gutera intambwe agashinga urugo ukabona Imana itanze umwana mu gihe kitarambiranye aba ari amahirwe menshi cyane Imana itanze si ko bimeze se kuko hari benshi bategereza igihe kinini cyane ugasanga bafashe imyaka rwose myinshi ariko twe dushima Imana ko bidatinze Imana isoje isezerano ryayo rero mbere y'uko turi buze kuzaguhereza nyir'urugo umwanya kugira ngo aze kuza kutubwira amazina ndashaka kubanza kumenya ngo mbese muri twebwe hano hari umuntu wumva nibura ufite ijambo yumva aza kuza kuvugira muri ruhame kugira ngo tuze kuza kumenya uko tuza kumuha umwanya mbere y'uko dutanga umwanya kugira ngo tuboze kuza kubanza kumva amazina y'umwana turiho tuvuga ntabwo dukomeza kumwita umwana gusa ahubwo turaza no kuza kugira tumvuga mu mazina ye hari umuntu wumva ari buze kuza kugira ikintu yaza kuza kuvuga kuza kumuha umwanya no gushima Imana gusa reza kumisha turaza kumwanya umubyeyi nawe mwiye ko hari akuze umutima arimo gashaka gusezera ku muntu twatangiye kubibona kare ko byatangiye gusezera ku muntu turaza kuza kweza umwanya kandi nanone nubwo bimeze gutyo ko byasa kose zitukwamo nkuru nyine kuko byasa kose natekereza ko uriya mupapa wicaranye n'uriya muhungu wacu nawe arimo aragica kaje turamenya nanjye nkoze kuza kuntambuka nanjye ndakeneye kugira icyo mvuga turaza kuba umwanya rwose kandi twibutse bidatinze cyane mpano w'umugisha rero reka rero kuvuga ko ari gutaruka munyemerere hanyuma duhereze Francois umwanya agiye kutubwira amazina y'umwana ariko nk'uko bijya bigenda aratubwira izina rimwe hanyuma sinzi ukuntu babigenza umwana ushobora kuba bamwise amazina ane baraza kuyagabana bombi na madamu kuko umwana ni wabo bombi kandi niko bijya bigenda rero ubwo Francois ashobora kuvuga abiri madamu akavuga andi abiri cyangwa se yavuga na rimwe ariko zitukamo nkuru Francois ayo ushaka wise umwana wawe uyavuge ariko uzigame izina madamu ari bwite umwana nk'uko mwasezeranye rero tuguhaye umwanya iyo umuntu yabyaye aba yakuze ufite ibitekerezo by'ubwawe nk'abagabo ushobora kubwira abo muri abantu kuko abantu bamashimira Imana murakoze cyane ndashima Imana yabashije kumpa umwana nari mukeneye cyane ashima Imana yamuhaye umwana kuko yaragize gute yarafite inzara nongera nkashimira mwebwe mwitanze kugera hano yego amazina nise umwana ni Mugisha Gabriel yego niyo mazina wise umwana baguha amashyi amazina yise umwana Mugisha Gabriel Yesu amuha umugisha madamu ngaho rero birashoboka
ahubwo nawe yaba yakuzigamye kuko niko bigenda hari rindi nawe umva nawe akongera aho ushimiye ushingiye ku bitangaza imana yakoze abantu badahari ngaho haleluya amen nange nshimiye imana kuko yahabaye abana b'abantu batahabaye yesu ajya haba nshimiye imana ko yaduhaye umwana w'umunyengezo turabishimira imana tuzi ko byarangiye ku giti cy'abana b'abantu ariko ku giti cy'imana imana ishima kuduha umwana n'ishimwe rikomeye umwana namwise samweli I'm going to go to the house. Rero tukiri muri uwo mwanya w'ibyishimo hamwe no gushimira Imana ndekereza ko tubanza guhereza Marene umwanya wahabaye nk'umuntu akurikiranye uriya mubyeyi ari kubise nk'umuntu bagendanye kwa muganga nanwe urabyumva cyane urabyumva kwerekeza umubyeyi kwa muganga agiye nyine mwari wa rubanza ntabwo wabyumva kugira ngo n'Imana ibukemure byagenze gute Haleluya Amen ntawavuga ngo abirangize yego urugamba rukomeye ubari uriho cyane n'ubuzi byose tubirebesha amaso gato ariko ku giti ki abarufite cyane kurenza uko twebwe kubibona shimiye imana ko yahabaye nubwo satana atari yemeye ko umwana aboneka ariko hari ibyo yanyuranyije amaboko kugira ngo umwana azabishimwe ry'umurimo w'imana umurimo w'imana uti ni iki yashobora kuba umukozi w'imana ashobora kubwiriza benshi nabo bakabona imirimo y'imana shimiye imana ko ari imirimo y'imana yakoze ku bwacu tutabishobora ariko kubwo kugira neza kuwiteka kugira ngo yamamaze izina rye ko afite amaboko akomeye yarahabaye dushimiye imana ko yatanze umwana muzima n'umubyeyi akaba muzima satana atabishaka ariko yese yaranesheje amen umuntu w'imana yanyuranije amaboko y'ibitavuga imana ibyo yaretse kungorera bingoze ku mutima yanyuranije amaboko y'ibitavuga imana ibyo yaretse kungorera bingoze ku mutima yanyuranije amaboko y'ibitavuga imana ibyo yaretse kungorera bingoze ku mutima haleluya akeza gukurikirana uriya mubyeyi kugira ngo azane umwana imana ishime ko imana yabikoze neza mu izina ryayo turibarambura amaboko twihe icyo bari mu izina rya yesu imana ikwiye kubagurira amaboko y'abagikora imana ishime tuvuge mu amen imana ishime cyane amina hanyuma rero jenda rero kuvuga ngo gutaruka ngaho ubusanzwe rwawe haleluya amen umwami yesu ashimwe ayibaze yesu ndashima imana cyane imana ikora ibikomeye yego Imana iratangaje kuko ubundi umuntu yaremewe uko Imana yamuremye yamye ngo azabyare yororoke ariko hari aho bigera ukabona ko ku maso y'abantu bitashobokaga nkurikije ubuhamya bw'uyu mushiki wacu uburyo nabwumvise ku bwenge bw'umuntu kumakari bidashoboka ariko ibidashobokera abana b'abantu imana birashoboka haleluya ijambo ry'imana yatubwira ngo mu rwandiko pawulo yandikiye abaroma ibice 8:32 aravuga ngo mbese ubwo bimeze bityo tuvuga iki ubwo imana iri mu ruhande rwacu ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izabura ite kumuduhana n'ibindi byose haleluya imana rero yatanze umwana wayo w'ikinege akabangwa ku bwacu agashenjagurika yatwima iki yatwima iki haleluya
Yesu arakora. Kandi Yesu ni muzima ntabwo heze mu gituro. Niyo mpamvu akora ibikomeye kuko ntabwo heze mu gituro ahubwo ni muzima. Niyo mpamvu umwiringiye ngo ntabwo azakorwa n'isoni. Umwirinzi ngo ntabwo azegera yikorera amaboko. Ibidashobokera abana bara. Kumana birashoboka. Ihabwe icyubahiro. Amen. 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 Umuhanuzi Yesaya yaravuze mu bice 41 murongo wa 10 haravuga ngo ntutinye ntukihebe kuko ndi Imana yawe nzajya ngukomeza nzajya ngutabara nzajya nkuramiza uko kwanjye kwiburyo haleluya Mani himbazo. Amen. Abavuga ibyayo ariko ndashimira Imana cyane kuko yakoze imikomeye. Amen. Ukuri yarabimbwiye ndavuga ni mushiki wanjye. Mera nka Petero. Icyo mfite ndakiguha. Nta feza ni zahabu. Ariko ngiye kumbwira Yesu. Ngiye gutabaza Yesu. Ukora ibikomeye. Imana ishimwe. Sawa sawa sawa. Yaduhaye ubwo butware bwo gutegeka. Zineza kuzatanga umwana muzima. Ndashimira Imana rero ko ngeze muri urugo. Impundu zaravuze hataravuze induru hatarabaye amarira kuko byarashobokaga ariko Imana yo mwijuru Yesu yaranesheje yatanze ibyishimo nange nanezerewe nezerewe ibyishimo byaba bavandi ngo kubabonye umwana bagakikira nange mu kubwange n'ukuri numpera Imana icyo Amen nira karama nihabwe icyubahiro ntavuze byinshi rero sorry gatoya yampamagaye nimugoroba ndi muri repetition mvamo mitanya mu kazi ariko buriya iyo tugiye ku ukeze umubyeyi wabyaye nibyira niko bivuga mu Kinyarwanda hari uko tujya tubiye byabiyenda munagagira ko yitwaza ariko byabaye nk'ibintunguye ariko hari kado y'umwana ngomba kuzazana bitari uyu munsi kuko yena byantunguye ariko iyo kado ndimo kuyishaka singomba kuyibugira mu ruhame ariko nzayiza nayo umwana Unesha lukwa we murengezi imigambi we imigambi yawe singi yabantu imbaraga zawe singi zabo ibidashobokera abana babantu imbere yawe birashoboka imigambi yawe singi yabantu imbaraga zawe singi zabo Hari indirimbo ivuga ngo umugambi w'Imana ni mugari cyane kandi hari nubwo ikoresha ingorane z'umuntu nk'urufunguzo rw'inzu z'amasezerano. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kandi ngo umugambi w'Imana kuvuga birangura cyane ngiye kubona birebere cyane ni mugari. Umunsi umwe mama Bishop yarampamagaye ari nijoro nka saa sita arambwira ngo agiye kwa muganga ngo arumva ngo kore yafungutse. Ndamubwira ngo humura reka dusenge Imana ariko hari icyo Imana ikoze. Ndamubwira ngo ntegetse mu butware bw'Imana ishobora byose va mu bitaro ngiye nsubire mu rugo. Haleluya. Amen. Imana yari hari igihe iguha ububasha bwo gutegeka ugategeka nyine bigakoreka cyane.
Igo rero navuze ngo negetse mu butware bwawe mwami. Bishop ntarari mu bitaro. Yego. Numva yarambiye ngo ateze moto ngo asubire mu rugo. Ndavuga ngo uwo mwana ntago ari wo kuvamo, uwo mwana n'uwo kuzakora imirimo y'Imana. Haleluya! Nabanye rero Imana ikorera iryo joro, abadamu murabizi yo ko yafungutse bumva ko umwana yavuyemo. Gitondo ndogera ndamuhamagara ndamwana se ufite ibyiringiro ko uzabyara umwana muzima. Ati noneho ndumva afite ibyiringiro ko nzabyara umwana muzima. Nongeye gushima Imana rero ko Imana yacu ikorera igihe. Mbese Imana yacu irakomeye, irahambaye cyane. Umugambi wayo ni mugari ku muntu. Twebwe abadamu ubundi iyo utwite uri hagati y'ibintu bibiri, uri hagati y'urupfu, uri no hagati yo gukira. Rero nkatwe abizera, iyo wabonye ibintu nka biriya uvuga uti nge ndi kumwe na Yesu, kubise undi kumwe na Yesu, mu ngorane zose ndi kumwe na Yesu. Icyo gihe rero mbwira ngo narabyaye ngo mapatiri narabyaye kandi nabyaye umwana w'umuhungu. Mbese nkurura ndavuga mbese burya ya mana yacu mpita numva yuko umuntu wese muri iki agomba gukorera Imana ashikamye cyane, kuko ukurikije amateka y'uyu mubyeyi nta nubwo yakagombye kuba yabyaye umwana muzima, kandi ngo amubyare neza abyare nk'uko ababyeyi tubyara. Yakagombye kuba yarasigaye ku iseta cyangwa se akaba arahwanye n'umwana, ariko Imana yacu kuko hari icyo yapfa. Haleluya! Umwana muzima, Mana yacu nishimwe. Oh, haleluya! Imana yacu iracyakora. Haleluya! Sinzi ukuntu nayivuga, niba narira, niba nagira gute. Sinzi mbese ukuntu njye nayivuga, niba najya mu isoko nkayivuga, niba najya hariya hejuru nkayivuga, ariko Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya! Imana yacu ihabwa icyubahiro kuko niyo ivuga igakora ikanasohoza. Imana yacu ishimwe. Amashyi menshi mu izina rya Yesu. Mana,
urera urakiranuka ibihe byose witwa uwiteka nta kintu na kimwe kizagusimbura mwamenya ko wamutwara turagushimira imbaraga zawe nyinshi zikomeye utajya uhwema kugaragariza abakozi bawe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi turagushimira kuko uri Imana twahamagaye ukatwumva ni nayo mpamvu ushimye kubigaragaza muri uyu mwanya muri iri teraniro maso ushimwe uhabwe icyubahiro kuko uri Data twese mwiza turagushimiye ko imvugo yari yo ngiro turagushimiye ko ibyo wasezeranye n'ubwoko bwawe utajya ugitatira igihango Mana uhabwe icyubahiro tugukomera amashyi menshi mu izina rya Yesu kuko uri Imana twumurakaje mu izina rya Yesu amen Mana ishimwe Emuda ni mani shimwe rata. Amina. Komutanyu mbisi mani shimwe. Amina. Haleluya. Amina. Mani shimwe mani shimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mani shimwe. Amen. Haleluya. Amen. Mani shimwe. Amen. Kandi mani hambi cyubahiro. Amen. Oui, papa. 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 Amen. Amen. Tugiye gusoma aya magambo ari muri Yesaya 49 umurongo ni wa 15 haravuga ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa
ayari kubwirwa sitere esite muri gurupe sengu subizwe niwashubijwe se ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntababarire uwo yibyariye icyakora bo babasha kwibagirwa ariko jyewe sinzakwibagirwa haleluya dore nguciye imanzi mu biganza nguci imanzi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka imana ishimwe amena imana ishimwe rero nanjye nshimye imana nshimye imana kubwa esiteri ubwo nari nicaye ahangaha ijwi rya sheri irambwira ngo umva mwana wanjye ntimwahanuye ibinyoma amena igihe kimwe esiteri yari ari kwa muganga ndamubwira ngo humura uzabyara umwana muzima Alleluia. Uko byagenda kose. Iyi Imana ishoboye byose. Amen. Nakibasha kurogoya imigambi yayo. Imana ishimwe. Ntago ntinze muri byinshi. Ariko ijambo riravuze ngo mbese umugore yakubagirwa umwana yonsa. Nababarira uwo yibyariye. Icyakora bo babasha kwibagirwa. Ariko jyewe sinzabibagirwa. Iryo jambo turi komera bashira ku kizana. Ntabwo Imana izakwibagirwa ku mukanyi. ikarinda mama w'umwana kwa muganga yego nukuri yageze kumamagara ari mu gicuku arambwira ati kwa muganga ko bari kushaka umuntu usinyira ngo bavure mu mwana yenze ne ko mbuze umugabo telefone yumva ndamubwira ni mama amaze kubimbwira nabitekereje ndavuga nibiki isengesho twigeze gusengera ahantu bakiri umusore n'umukobwa batarabana turasenga imana irimanukira iraza iravuga ati bana bana baraza barabatwikira buke nawe wari uzi ko harimo gukundana n'uwo ati ndi imana yirahiriye uko mbagize gutya niko kandi mbahaye umwana w'umuhungu nzambahaye umwana w'umuhungu kandi uwo mwana w'umuhungu muzamubyara ni mu kwezi kwa gatatu ndashima imana akimara kumbwira iryo jambo nahise nuko hari kwasenga nahise nibuka rya jambo ndavuga ni imana ko watubwiye kiriya gihe ko uzaduha umwana w'umuhungu none tubuze umwana ndapfukama ndasenga ndamubwira ngo ese senga imana yonyine ni igisubizo hagati yawe n'umwana ubwo rero amashimwe ni menshi kubona kuzukuru ukageza iki gihe muri iyi myaka ngezemo nabona kuzukuru k'umuhungu ndabishima imana ubwe ngo ndabishimye yinjira hiri ibyose mwamutije amashimwe hari abantu mbonye batagutije amashimwe mwamutije amashimwe ubwo n'ibindi birindwi Hallelujah.
Nibyo? Yego. Uyu mubyeyi rero twarakubita. Nubwa mbere numvishe kuva navuka umuntu meze kuri.
ariko nakunze ukuntu avuga numva numva umutima wanjye urahamanya n'Imana ariko nari kuvuga atabeshye numva ndabyizeye sinamubaza impapuro sinamubaza muganga ndavuga nti uyu muntu uko biri kose ni ikimenyetso cyo kugira neza ku Imana turaganira ariko mwabantu weka mbabwije kambwira umugabo uyu mugabo uyu mukozi w'Imana sha abantu baneye ikintu bita amacumu bati nawe baravangiwe bati urabeshye bati bihanye n'ibibaho hari n'abaganga bamagara ngo ati uriya mugore urabeshye rwose nanjye rero mpagarara mu cyuho cye ndavuga nti ibyo avuga ni ukuri ahubwo muraje mureba Imana ariko rero agatima bakaza batatse aho uyu mugore kuko natabyara nzaza cy'abantu kuko bahora bavuga ati nkuyu ngo yaramubwira ati bimeze bite ntarabyara bimeze bite hakugira ngo abaze nyiri ubwitaka ari njye abaze rero ikintu nshima Imana ni uko igisohoza ijambo yavuze amen ikarihagarara iga umuntu kubyara atarakwiye kubyara Imana ikabivugira ahantu tutazi umubyeyi we mwabyumvise yabivuze yarangiza ikabisohoza icyo nyishimiye Imana ariko mu rwego rwa Zaburi kuko yiza kudukoza isoni ntabwo nari kuzasubira imbere ya kamera mvuga imirimo n'ibitangaza by'Imana kandi bya mbere yarankojeje isoni ndashima Imana yuko itadukoreye isoni kandi ndashima Imana yuko mpuye n'uyu mugabo wabyaye akana keza cyane nshima Imana ko mubonye yicaranye n'umudamu we bose bishimye bashima Imana ibi nabyo ni imirimo y'Imana ubu nabwo n'ubundi buhamye n'ubundi buhamya uyu mugabo yabaye intwari uyu mudamu yabaye intwari ariko kandi namwe mwicaye ahangaha muri intwari amen kubera yuko ndi gutekereza yuko nta muntu waba warabereye ikigeragezo iyi famiye bakabaye yicaye ahangaha ahubwo mwese mwamwikoreye umutwaro rero ndashima Imana kubw'uyu muryango kandi ndashima Imana kubwa mwese hanyuma ngashima Imana yuko ibi bintu bizakomeza gukora ivuga butumwa mu mitima y'abantu benshi yaba bari hano n'abatari hano kandi Imana ishimwe cyane kubwo abantu bose bateguye umunsi kugira ngo ugende neza ndabashimiye mu izina rya Yesu Kristo amen amashimwe menshi cyane kwa Zaburi Initiative Yes, mana amore boku mushya mwishi mwakoze kuza. Reka twakire mushya cyacu naho tugira amanga mutima mu buryo butabona ubona muye. Zitabayeho wavuga iki? Wavuga ko warwanye urugamba. Oh, intambara zitabayeho wavuga iki? Wavuga ko warwanye urugamba. Intambara zitabayeho wavuga iki? Kandi nshimiye Imana mwese mbasabiye umugisha ko mwamubaye hafi. Haleluya. Jyewe ntuye I Kayonza harimo akagenda kugera inaha ngaha ariko basi muri rusange mwese umuranga musabiye umugisha. Imana izibuka uyu munsi. Imana izibuka ibikorwa mwakoze bitandukanye. Yesu nashimwe aho tutagera mwebwe mukahagera Imana ibampera umugisha. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwa mbere ngire yerekwa ry'uko agiye gutwitana no muhamagara ndambwira ariko bitegura ugiye kubyara
arambira ngo ngubwo niba uko ari imana yagufuse niko bizagenda Yesu nashimwe ndabona ariko nta kintu mbona ngo kibure ku rero ibirenze kuri ibyo ngivyo imana ibaho umugisha nshimye imana yuko muri aha ngaha haleluya kandi tukatuhure twese turi mu byishimo tutari mu marira asigaye imana ikomeze kubashyigikira tugukome mu mashyi ntabwo twa tuva mu izina rya Yesu aha mashyi ni imana y'umukire amen Ebora tumukume amashyi menshi Imana ne yitibye umukiramo. Eh ko nayo bikoze. Tujye gusoza kora mu byeye. Siko byagenda kugira ngo twangane igihe cyagiye. Ngaho nawo tubize tubize kuri. Emeze. Namaho. Genze kunshingana ntabwo genze nk'abarukore se genze nk'uko nakabaye ngenda ndara aba bana bombi n'abana banjye babere nyirasenge wacu tugira umuco se waba bana niwe wari ufite mu nshingano ni nawe wamperekeje yewe wari ufite mu nshingano yego ufite mu nshingano aba agomba kugucyaha aba agomba kukugura aba agomba kugutesha kugeza ubwo aguherekeje akugeza mu rugo rwawe byarakaguhemba tuza kugira ingorane zo kudakomezanya nawe tudakomezanyije nawe biba ngombwa rero ko nanjye nkomeza kugira umutwaro w'aba bana Imana kubw'uyu mwana Imana yamuhaye Amen. Abasizi batubanjirije bararirimbye mu gitabo cyo kuva baravuga ngo utaririmbe Uwiteka kuko yanesheje bitangaje nanjye ndirimbe Uwiteka kuko yanesheje ifarashi n'uwo yari ihetse mu nyanja Imana ishimwe amina Amen. Ni bice 15 gitabo cyo kuva ni bice 15 duhereye ku murongo wa mbere haravuga ngo ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje ifarashi n'uwihetse yabyose mu nyanja Uwiteka ni imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye ampindukiye agakiza uwo niwe mana yanjye nanjye ndayihimbaza niyo mana ya data nanjye ndayishyira hejuru Uwiteka ni intwari mu ntambara Uwiteka ni ryose ntacyo Imana ishimwe haleluya amen aba dukomezanye urugendo cyangwa tuzagitangira gisoso amen hanyuma rero nshimye Imana kuko Imana yabikoze uyu mwana yamumagaye ejo twapangaga kuzaza kumureba ariko bitari uyu munsi ariko yabimbwiye numva sindi bubashe kwiyumanganya twagize ingendo zifunanye ntabwo nzahana imodoka zagiye mu mihanda rwose biratangaje kuva Nyagatare mu gitondo ukagera inaha saa 9 bibaho biratangaje ariko twatwaranye turahagera ishoje menye ngiye kurara na ntabwo nzi ko biri bugende amen hanyuma ndashimira Imana uriya mama nijye wagombaga kuba ndi na Esther arangije Esther aramamagara arambwira ati mami bireke nabonye undi muntu turi kumwe mami mana ntizibagirwe imirimo myiza wakoze amen haleluya abakozi b'Imana mufatanya na Esther gusenga Imana ibaho umugisha amen muririmbyi arangije aravuga ngo ndabaririmbira ibyo wapfiriye yahunze mfite ibyaha nararanze wabonye mwici Kristo ukaza mwisuka mfira wabonye mwici Kristo ukaza mwisuka mfira ubuse yababonye mike ababana mureba bari abasilamu papa na mama we ari abasilamu bimbitse
ariko se wamenye byaraciye mu ihenzira ngo Kristo abacungura nuko amen hari igihimbano cy'umwuka mu mutara dukunze kuvuga ngo yaratsinze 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 Yesu mwana w'Imana amen yego ashaka umunsi wo kuza gutora imana imana hano hanyuma turabishyira muri za microphone tubwira abantu ko turi hano amen tuvuge ngo amen amen hanyuma tuvuge imana ndi kumva muri kujya namukuru ibintu kandi mwebwe muri kurusha siri kintu mushaka ariko tuvuge ngo amen amen none ho rero birakwiriye tukamwamamaza mureke tutaruki hari umuntu ufite imana aravuga gasohoza bikomeye byose na kazi kandi mu byumbe mushaka mu byo nasaba irakora amina kandi irakoze haleluya yaduhaye umugisha nuko uko imana yo uko shafata haleluya fata miliyoni ntabwo igikoze fata amadolari y'abanyamasada esite kwiryawe ntidukorere isi nuko uko imana amen tuguha amashimeshi mu izina ryawe Amen. Nanje masanijejwe n'Imana mu mutima. Niba ngano tujye gusoza dusenge. Nejejwe n'Imana mu mutima byo yakoze. Nshimira abantu bose bambaye hafi. Nshimira groupe se gusubizwe ni groupe yambaye hafi. Ni groupe ndi pe yambonye nsa nkaho natawe na buri wese nta n'umuntu n'umwe abasha kunsura n'umuntu wawe n'umwe abasha kunyakira ariko iyo iranyakira imba hafi uko yari ishobojwe nshimiye Imana kandi nawe mbasabye umugisha utagabanyije nsabiye umugisha abantu bose bashyigikiye kuri uyu munsi kugira ngo usohore mbasabiye umugisha nsabiye umugisha bitanze bakagera hano Yesu abaho umugisha nsabiye umugisha abantu bakoze ku buhanga bw'igikoni nabo bitanze bareka ibyabo bava mu mago yabo baraza ku bwanjye wo kumfasha gushima Imana basabiye umugisha utagabanyije nsabiye umugisha umuntu wese nsabiye umugisha pasta wanyemera akanyita abamutunguye ariko akanyitaba nsabiye umugisha ababyeyi abakecuru banyitabye muri rusange nsabiye umugisha nsabiye umugisha famiye babashe guseruka muri famiye bakaza Imana iwe umugisha utagabanyije ku bwanjye nari ntabwo nari nzi ko ntabwo nakekaga ko nabona abantu nk'aba bampagarira iruhande ariko Imana iwe umugisha mwinshi kandi izabibuke mu bihe by'amakuba no mu bihe byo mu by'ibyago rero kuri ibyo ngibyo tudatinze n'amasaha yagiye ndikumva nshaka gushimira cyane by'umwihariko ndumva nshaka gushimira hari ababyeyi bambaye hafi n'ibihe bye bikomeye barwanira ishyaka barambwira bati umwana wanjye cyangwa umwana wacu tukuri inyuma ntabwo ugomba gutenebuka nasaba Fatuma akinjira imbere akinjira mu cyumba Fatuma turamukeneye hano muri biro Fatuma na bamucyana yego
nsabye umugisha mwinshi cyane King ibuka munsabire mama wawe atebukanye byihutsa gere gite ko mukeneye cyane cyamuntu mukuru wangirayo yabasha kungirayo nsabiye umugisha mwinshi rero aba bantu by'umwihariko mbanje gusabira umugisha mwene data wafashije kugira ngo ibi byose byibuze bibashe kugera muri uru ruhande cyangwa aha muri ibi byishyo twicaye kugera kuri isaha akindi hafi gasiga akazi ke agasiga urugo rwe Imana imuha umugisha n'uyu mubyeyi wicaye hano mu hagati Imana imuha umugisha mwinshi cyane warakoze kandi musabiye umugisha mwinshi cyane mu minsi iri imbere nditegura kugusura nanjye nkakwereka ko burya uko byasa kose ko utabaye hafi umwana w'ingayi ahubwo wabaye hafi umwana ubasha gushima Imana imuha umugisha utagabanyije reka nemerere ifatu nyemgira mu buhisho undebere akantu gahishe kanditseho Mary ukanzanire ndasaba n'umutwara mfasha haguruke nawe musabiye umugisha mu byabaye byose mu byabaye byose musabiye umugisha ko nawe uko byasa kose mu minsi igaragara iyo tubona ubu musabiye umugisha ko yitanze akabasha kumba hafi nshimye Imana ko kandi nawe ndamushimira ko ntabwo yatumye mva kwa muganga nk'umugore utagira umugabo cyangwa indaya navuye kwa muganga nk'umubyeyi mu kinyarwanda mbivuze gutyo data wa twese amuha umugisha utagabanyije reka nemerere nimunyemerere nsabe umubyeyi Mary yambaye hafi ibuka twahuye iyi ndari nto cyane ariko amba hafi yamenye ko nariye yamenye ko naryamye yamenye mbega simbize uburyo namushimira ariko ndamushimiye muri iyi mbyayi ndavuga ngo data na mama batabaye we yarahabaye uraturengera musabiye umugisha imiryango yabuze nshuti n'abavandimwe bagiye Mary yambaye hafi ntacyo gupfana amba hafi amanyita amfata nk'umwana akira mu bandi bana be ntabwo yahuyemo ntabwo naburaye yatetse ntabwo nabuze icyo gucasi nabuze icyo kwambara yambaye hafi muri make usabiye umugisha anyemerera ahaguruke mu byubahiro byiwe ahaguruke yakire ishimwe ishimwe ryawe rikubiyemo ahangaha umubyeyi wiwe warakoze haleluya na Kristo guhimbaraga zo kubitunganya n'ukuri mama gushimira ndi mubyeyi wa kabiri nsaba uyu mugisha namwita nka Marina ariko nagaruka nkamwita mama kuva nakinjira mu mujyi wa Kigali uyu ni umubyeyi nabonye yambaye hafi mu bupfapfa bwanjye mu bugoryi bwanjye ntabwo yigeze antererana mu bahungu batatu yabyaye nanjye yashyizemo mbuha umukobwa wa kane kandi angira imfura ikinyarwanda gikomeye ariko musaba uyu mugisha mwinshi
unyemerere utambuke mwibutse mwibutse ndareka amashuri kera ntabwo nyemerere utambuke undebere ubundi buhisho buri mu gakapu ndi mu kantu gasa nkaho kijimye gatoya karinganiye kugira ngo mbye mbyibuke uragenda no buhanga muri gitandukanye hirya ngo Yari yarabitubwiye Amen. Ntabwo ishimwe ari ingenzi ndikubitegura bifatika uzabona bigeze nkubwira ngo ndi umwana hafi sawa Imana ibahe umugisha mwinshi cyane nongeye kwakira ngenda undebere mu bwihisho ndebera akandeberaga akakisho nako kanditseho shangazi ukanyigirize hano ntabwo ari shangazi yigirira kuvuza ni shangazi tumujya ngo amena shangazi yose ni wabana musabire umugisha shangazi mishi cyane amen usabiye umugisha turutse kure nakoze ubukwe umunsi w'ubukwe ntiyaboneka ariko umubyeyi nabonye arazirikana za gutwikira umwana shangazi ubona kubonye njye ntacyo nabona nakubwira ndetse n'umutwe ntacyo twabona twaguha ariko aka kanya navuze ngo nta kindi byibuze nabasha gukora nabasha kukwandikira akandiko kagaragaza ko twateguraga kuza muri iyi minsi nyuma y'uko amaze kudusohora mu nzu tugiye kwiyoroganiza ntangiriro y'uruhara mama uzabona tuhageze mu byeyi mwiza ntabwo aya mashyamba ashaka kubaza no murambo y'ikiyaga amashyamba kora tangira senyo yewe tata we nyemerera ugende undebera kandi gahisho gahateretse hejuru kuri icyumba cyo hejuru hari abita mu cyumba cyo hejuru grandange ni umusaza munyanga namukurikira ni mwene mama twose ibere rimwe nawe musabiye umugisha yambaye hafi nubwo atarashoboye guturuka yava ni kurenga ngereho ariko mu bushobozi yari afite arabukoresheje musabiye umugisha mwene mama mwinshi Imana iguhe umugisha warakoze abuze uko abivuga buriya
nkunda kuvuga ngo mu minsi mike cyangwa mu minsi nabashije gukura nkamenya ubwenge niwe nabashije kubona nka mama mu minsi naciye akenge twagendanye imvura nyinshi imisozi myinshi warakoze warakoze murasa murarisha komana reka gushimira no kuruka imana ayo mashini yawe ni yo Yesu Imana nakagushimiye nk'imisozi twatereranye nk'uko wanyumvije ibirenge ukame ukansiga ukamishira ibiryo babitwimye bakandotsa muri tuwaleti ukajya kunturagura ujya ujya bihisha warakoze sawa reka twihangane twihangane ubu buzima bwese twese tujya tukunda kubucamo ariko nta Imana imuhe umugisha ndakuvuga ijambo ngo kubamagaza ahandi mukuru wanjye twabanye mu buzima bukomeye ubuzima bugoye aho tubaye batwirukaga ndabona nijoro ariko akandwanira ishyaka rikomeye akamenya ko ndi murumuna we akemera kurya ubusa kugira murumuna we rye Imana imuhe umugisha washobora kutabyibuka ariko buryo umwana w'imyaka guhera ku myaka 7 ajya amenya ubwenge bwinshi cyane icyo akora cyose buryo uriya mwana ajya yandika Imana imuhe umugisha mwinshi cyane kandi warakoze n'iryo jambo navuga kugera kuri gisaha Imana mu gihugu cyo mu ishuri bagire neza mwihangane abo ntahaye impano si uko nabibagiwe navuze ngo ndi kwiyoroganiza ariko imbere gato hari ikindi kirori kuko nago twarangije ibirori byose twakoze mariage ko nago twakoze dote hanyuma imbere gato kuko hari muri corona imbere gato rero kuko twitegura dote abantu bose ndi kumva ya magroupe nagiye mvuga za nshuti zose icyo gihe nibwo zizabona ko burya wa mwana babanye nawe ataringaye munyemerere rero umubyeyi wanyu mpagukije kuko ari undi mubyeyi nabuze akihangana uko umwana yabaye ikigo cy'uko umwana yasirangutse mu mutwe umubyeyi akihangana umubyeyi wanjye musabiye umugisha warakoze kwihangana ibyo nakoze byose warakoze ukihangana Imana mu gihugu cyo mujigo umugisha ntacyo nabona nagushimira ntamano nabona naguha no kubisa wagaze hano n'ejo bundi warahavuye Imana iguhe umugisha aho yaturutse arimo akagendo hasaba amatike kuba mu kwezi mu by'umweru bisa nk'aho byegeranye ugenze mu rugo rw'abana kabiri usabwa amatike usabwa kuza wikoreye kandi byose ukabikora musabiye umugisha mwinshi warakoze mubyeyi mwiza ugende umbwire muzehe umubwirire ngo ntabwo abana ari ingayi ahubwo abana ubwo bamaze kuruhuka icyari gikomeye turaza kuza ku mubyeyi nawe tumushimire Imana ikumere umugisha utagabanyije uko wagerageje kose ukaba hafi y'abana mu bushobozi wari ufite Imana mu gihugu cyo mu ijuru mukore mwese umugisha mwinshi warakoze kwihangana warakoze kwifata naya mashimwe nari mfite ubushobozi nabashije kubona bwa ubu ngubu navuze ngo suka abandi nabibagiwe ahubwo mu bushobozi nabashije kubona garuko ngo kuko twari duhagaze kwa ruko hanyuma abandi mwihangane mu minsi iri imbere navuze ngo hari icyo Imana igiye gukora cyangwa hari uko Imana igiye kubigenza buri wese mu ruhande rwe azatungurwa no kubona amashimwe Imana mu gihugu cyo mu ijuru ibampere umugisha urakoze pasta yesa gukomeza gushimira cyane
bari abana bacu turabashimira mu izina rya Yesu. Umwanya warabafasha warukwiriye kugira ngo babashe kugaragaza amarangamutima yabo imbere y'iyi miryango n'ufite n'abavandimwe ku bw'ibintu Imana ikora. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ndatekereza ko nta muntu tuniganye ijambo kuko turimo tugana ku musozo amasaha yagiye. Numva rero munyemere twasoza. Hanyuma tugasoza tubashimira. Tugasoza tubashimira by'umwihariko abagerageje kubana natwe muri iki gitaramo mu kwihangana umwanya wose ungana gutya. Hari ibintu mu rugo agiye ipfapfana cyane ku bantu b'ababyeyi mufite byinshi byo gukora, ariko kuko nyine inshuti ariko zimera iyo zibanye neza, sibyo se? Inshuti niko zimera iyo zibanye neza. Ubwo rero urihangana igihe cyakujyaha mugenzi wawe kugira ngo abone ko mwifatanije cyangwa mu byishimo mufitanye. Ni byiza ko tugomba kubana mu bibi no mu byiza. Yesu ashimwe cyane. Numva rero munyemereye twayemera aho ngaho, tukabashimira byinshi byinshi byiza Imana aduhaye. Tugashimira François na madamu, tugashimira imiryango yacu yose mu mpande zose n'abashyitsi bose badusuye. Tugashimira by'umwihariko abanyamakuru nabo baje bazaburi nshya baje kudusura no kugira ngo bafate iki kiganiro. Kandi murabona ko rwose kubana n'abantu neza ni byiza. Navuze ngo ntawe bitabera, aba nabo byarababereye kugira ngo ubukwe bwabo bwo gusohora umwana mu by'ukuri babe burimo n'abanyamakuru bashobora kuzatanga ikiganiro kuri radio, kuri televiziyo, kigacaho abantu bakakibona. Ubu nubona bafunguye kuri zaburi nshya ukabona ubukwe buriho, uzajya ubona bo Esteri n'umuntu twari begamiranye, uzabona barabiri data bicaye hano n'abashangazi barimo barabareza impano, vuga zavuga atari ku mana. Ndagushimiye ko nanjye nari mpari. Tuvuge ngo amen. Nirwo rwibutso rwawe rukomeye ko nawe uzaburimo, na niko burya n'umuje bizagenda. Nituri umugisha Imana ikaduha uburyo bwo gusoza urugendo rwacu amahoro, buri wese nabona yisanze mu ijuru azajya rero nabona mugenzi avuga ati Imana ishimwe ko nawe turi kumwe. Sibyo? Hari umuntu wifuza kuzajya ari wenyine? Twese twifuza kuzahurirayo. Imana idakiranirwa ngo ibagirwe imirimo ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Muhaguruke turimbe gusurwamo. Ose habera heza inshuti zibana zirakundana neza zibanye na Yesu zirakundana zirakundana neza zibanye Yeah.
Shangazi Oma Mungu. Sengi mana mwisina. Abu sengi, na abu sengi. Brasi na brasi yiri kwa neo. Aleluya, raka, to pa ya sengi kwa neo sase. Uri mwisina yiri kwa neo kuru kima. Trabu shima. Trabu shima. Trabu shima. Trabu shima. Trabu shima. Trabu shima. Uri mwisina yiri kwa neo. Uri mwisina yiri kwa neo.